Mwaramutse mwese. Noheri nziza kuri mwese. Haleluya. Ndagira ngo tudatinze ko dufite gahunda ndende kuko uyu munsi dufitemo n'igaburo ryera kuko babibabwiye. Ndagira ngo tubanze kuko tumenyereye kubikora. Tubanze dusengerane. Buri muntu yisengere ku giti cye. Noheri yere umunsi mwiza. Kandi turangiza dusengere n'abandi. Umuntu wese wumva yaje, murabona igitondo cyaje kijimyemo gakeya kirimo ikibunda, hari abantu babumva bananiwe, abandi bakumva barasinzira, abandi bakumva ntibimeze neza. Usenge Imana ikongerera imbaraga muri uyu mwanya. Amen. Ariko niba ufite n'ibindi bikuremereye ku mutima, nabyo wibuke kubishyira imbere y'Imana kuko nkuko nyambe babwira umunezero mwinshi kwibuka yuko Yesu iteka ryose yagendaga mu bantu agenzwa no gukemura ibibazo by'abantu ko turi buze kubyiga uyu munsi. Reka rero ibyo dufite byose ari ibyacu n'iby'abacu tubizana imbere y'Imana tubisengere kandi twizera tudashidikanya yuko Imana yumva no gusubiza igiye kudusubiza. Amen. Ushobora gusengera mu mutima, ushobora kuzamura ijwi ryawe, pfa kudakora ku muntu kuri iruhande gusa, ibindi bisigaye byose urabyemerewe. Turagushimye Mana yacu. Mwami Yesu niwe waduhaye isezerano ridakuka yuko babiri cyangwa batatu nibaterana mu izina ryawe nawe uzaza ukaba hagati yabo, kandi ahandi waratubwiye ngo babiri nibahuza umutima kugira icyo basengera Data wo mu ijuru azagikora. Duhurije umutima kugusengera ibi byifuzo byose birimo kugana imbere yawe. Turasenze Mwami ngo buri muntu wese waje muri uru rusengero yumva mu mubiri we harimo intege nke, yumva mu mubiri we harimo uburwayi, aho yaba aribwa hose, uko yaba aribwa kose, haba mu ruhu, haba mu nyama, haba mu mitsi, bwaba uburwayi bw'amaraso cyangwa bw'amagufwa, haba mu nda, haba mu mihogo, haba mu mutwe, haba ahantu hariho hose mu mubiri. Reka uburwayi bwose bukurwe hagati muri twebwe kugira ngo utwongerere imbaraga. Kandi turasengera umuntu wese waje hano afite ibimuremereye, afite ibimunaniye, afite ibimugoye, afite ibimujije amahoro. Reka ibyo tukuzaniye byose wibutse buri muntu kuri Imana idukunda kandi kuri Imana itwikorera imitwaro. Kandi turasengera umuntu wese waba arimo hano akigendera mu byaha, ibyo byaba ari byo byose, ko hariho ibyaha bimwe twibwira ngo ni bitoya ariko nta cyaha gitoya mu maso yawe. Reka buri muntu wese agendererwe nawe, reka buri muntu wese akorweho nawe, reka imbaraga z'umwuka wera zigendagende hagati muri twebwe kugira ngo umuntu wese waje atarakira Kristo nk'umucunguzi n'umwami, ari uwumva ubutumwa uyu munsi ari n'uzabwumva n'ikindi gihe, akorweho mu buryo budasanzwe kugira ngo ahumuke amaso abone Yesu. Rambura ikiganza cyawe ukora ibitangaza hagati muri twebwe, rambura ikiganza cyawe utanga umugisha, kandi natwe tuzamuye amajwi yacu tuguha icyubahiro cyawe. Ko byose ni mu izina ryawe tubisaba Mwami wacu Yesu Kristo. Amen. Amen. Ushobora kwicara. Amen. Ndagira ngo uyu munsi tugaruke mu butumwa bwiza bwa Noheri. Inyigisho nayise ubutumwa bwa Noheri. Niki cyatumye Yesu avuka mu isi? Niki cyatumye Yesu avuka mu isi? Kurabizi uyu munsi wa Noheri abantu benshi barawizihiza. Biratangaje yuko n'abatizera Kristo ahubwo bo bawubyaza umusaruro rimwe na rimwe kuruta n'abakristo. Ugiye mu mujyi iyo Noheri yegereje, abahinde bakora za kalendari ziriho Yesu, abakristo bakazitwara banezerewe, bagacuruza pe bakunguka ndetse kuko mu gihe cya Noheri abantu benshi bakora akazi ko gukora shopping, kujya kugura amakado, kugura imyenda mishya, kugura ibintu bishya. Nari nzi yuko wenda covid izabigabanya ariko nabonye ngira ngo ntabwo ari cyane, abantu barashopinze no kuri iyi Noheri. Ariko ibyo ngibyo nta cyaha kirimo, ni umunezero wa Noheri nawe uri mu byo tugomba kuvuga. Ariko ubutumwa bwiza bwa Noheri, kuvuka kwa Kristo, bivuga iki kuri twese? Murabizi njya mbibasubiriramo hano, ubundi ikintu cyose iyo ushaka kumenya agaciro kacyo, ikintu cyose iyo ushaka kumenya uko gikora, usubira inyuma ukajya kureba uwagishyizeho icyo yakivuzeho. Amen. No kuvuka kwa Kristo kwari kwarahanuwe mbere kurongera kuvugwaho kugeza igihe kwabereye, nk'uko tumaze iminsi tubibona, hari icyo Imana yabivuzeho. Kuvuka kwa Kristo
uyu munsi twizihiza uvuze iki mu buzima bw'umukristo? Nicyo ngira ngo twige uyu munsi, kuko impamvu abantu benshi noheri batayibyaza umusaruro ukwiriye nuko nabo batigeze bafata umwanya ngo barebe icyo Imana yavuze kuri noheri, noneho bayibyaza umusaruro ukwiriye cyangwa bayikoreshe nk'uko bikwiriye. Uretse ko njye naje kwitegereza nsanga niko bigenda iteka ryose. Ngira ngo twese cyangwa benshi muri twebwe, hafi ya twese dufite amatelefone. Iyo uguze telefone kaba gatoya yaba nini, iza muga box kariho agatabo kakubwira uko iyo telefone ikoreshwa, kakakubwira n'ibyo ishobora gukora, kakubwira n'ibyo ugomba kuyirinda. Baba bati iyi telefone uzirinde ntuzayite mu mazi, uzirinde ntuzayishyire mu bushyuhe burenze dogere 30, uzirinde ntuzayikubite hasi cyane, n'ibindi. Ariko burya witegereje ntabwo ari abantu benshi basoma turiya dutabo. N'iby'Imana yavuze kubera ko tutajya tubisoma, niyo tubisomye tubisoma twihuta, ntabwo iby'Imana yavuze byose tujya tubikora nk'uko ishaka ko tubikora. Nta kintu na kimwe Imana yashyizeho itadushyiriyeho imirongo ngenderwaho y'uburyo bwo kugikora. Ari imikorere y'akazi, Imana yashyizeho imirongo ngenderwaho. Ari imibyarire y'abana, Imana yashyizeho imirongo ngenderwaho. Ari imibanire y'umugabo n'umugore, Imana yashyizeho imirongo ngenderwaho. Ari no kwizihiza iminsi mikuru, Imana yashyizeho imirongo ngenderwaho. Yewe no mu gihe cy'uburwayi nk'iki cya coronavirus, Imana yari yashyizeho imirongo ngenderwaho. Ariko ikibazo kiba hehe? Ntabwo abantu babisoma. Abantu iteka ryose bagendera ku byo bababwiye, ngo numvise bavuga ko. Kuki se wumva bavuga ko kandi hari icyo Imana yabivuzeho? Nujya no kushaka ngo numvise bavuga ko, ujye ubanza urebe ngo Imana ibivugaho iki. Njye nshima Imana cyane, nkikizwa nakijwe ndi ahantu jyenyine. Si uko nahabaga jyenyine, hari n'abandi, ariko nkizwa nta muntu waje kumbwiriza. Nakijwe nsoma Bibiliya, ndatsindwa, nsubiramo ni amezi 6 yo kuyirangiza 3, ntasimbuka ni page n'imwe, mfata icyemezo cy'uko ngiye kujya ngenda uko Bibiliya ivuga. N'umugisha nagize kuko guhera uwo munsi natangiye gushaka icyo Bibiliya ivuga kuri buri kintu cyose kindeba. Uje kundeba ukambwira ngo dukore ibi nibi, nakubwira ntoya ibi simbikora kuko Bibiliya iravuga ngo ntuzabikore. Ibi ngibi bikore gutya kuko Bibiliya iravuga ngo uzabikore gutya. Ariko abantu benshi ntabwo babizi. Na Noheri buri ifite ibyo yagenewe, ifite ikivuga, ariko abantu benshi ntibayiha agaciro kayo, ko ntibigeze birushya bashakisha icyo Imana yayivuzeho. Imana yivugaho iki? Reka duhere hariya muri Yesaya, kuko tumaze iminsi tunabyiga. Imana yo irabanza ikatwereka icyatumye Yesu avuka. Icyatumye Yesu avuka, Bibiliya iratubwira ngo abantu bagenderaga mu mwijima babonye umucyo mwinshi. Abari batuye mu gihugu cy'igicucu cy'urupfu baviriwe n'umucyo. Icyo nicyo kibazo gikomeye cy'ingenzi cyatumye Yesu aza mu isi, ngo abantu bagendaga mu mwijima, bagendaga bakabakaba, bagendaga bafite ubwoba, bari mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu. Amen. None Imana ireba ukuntu abantu bagenda bakabakaba, ireba ukuntu abantu bagenda bashakisha, iravuga ngo ya aba bantu reka mboherereza umucyo. Yesu araza aravuga ngo nige mucyo w'isi. Haleluya. Avukira mu isi kuko Imana yari ibizi ko abantu bayobye batazi iyo bajya. Kandi koko nimuzitegereza, burya abanyabyaha, iryo jambo rero abantu basigaye baryanga cyane. Reka vuge ngo ababa mu byaha. Abantu baba mu byaha nimwitegereza neza, muzabibona neza yuko bagenda bakabaka, bagenda bashakisha, bagenda bameze nk'impumyi. Nicyo hano batubwiye ngo abantu bagenderaga mu mwijima, kuko iyo ugenda mu mwijima, abagenze mu mwijima murabizi, kera twajyaga turagira inka mu gasozi, kandi twe twakuriye mu Mutara, kuva mfite imyaka 12 niho twari dutuye. None rero kubera ko habaga inyamaswa, ugenda mu mwijima ukabona igihuru kibunze nk'impyisi, ukavuga uti iriya ni impyisi tu. Wakunama gutya ukabona nayo irunamye, wahaguruka nayo ukabona irahagurutse. Ubwoba bukakwica kuko uragenda mu mwijima.
ukagenda ukabona ikintu kirabura. Twe twagiraga n'inzoka nyinshi zincira n'impiri n'ibindi, ukabona ikintu kirambitse mu muhanda kirabura, ukavuga iti ni incira tu. Wajya no kwinyura iruhande, wayigera iruhande wakwitegereza neza ugasanga ni igiti, ni ishami ry'igiti riri hasi. Noneho umuntu yaza we kumva urahinda umushitsi, yagusuhuza ugasanga ni umuturanyi wawe. Uri impamvu mubona abantu benshi bangana, impamvu mubona abantu benshi bahemukirana, impamvu mubona abagabo bahemukira abagore, abagore bagahemukira abagabo, nuko bose bagenda mu mwijima, barakabakaba, barishakisha. Ibi nkunda kubivuga, ntimuzantera amabuye, mwaba mundenganije. Hari igihe mbona nk'umugore akaza kundeba yarishwe n'agahinda, kamwe ati pastor, umugabo wanjye rwose anca inyuma. Nahore nkose umuntu asiga umugore nk'uyu akajya gushaka usate. Ariko nakwibuka ko uwo muntu ari impumyi, nkavuga ni buriya agomba kuba atamubona ngo abone ko ari mwiza. Siko bimeze? Niyo mpamvu Bibiliya hari ahantu ivuga ngo bazabona ishyano abafata icyiza bakacyita kibi, n'ikibi bakacyita cyiza. Kubera iki? Kubera ko bagenda mu mwijima, bagenda bakabakaba, bagenda bishakisha. Umuntu yagenda mu mwijima akandagira ibintu by'agaciro. Ushobora kubashyiza amasahani hasi kubera ko agenda mu mwijima, akajya kurangiza gukandagira amadongo yose yamaze kuyahindura ivu. Kubera iki? Aramena ibintu kuko ntareba, aragenda mu mwijima. Mujya mubona ibintu abantu bangiza. Umuntu akangiza ibintu, akica akazi, umuntu akica abantu, umuntu akabeshyera abandi. Kubera iki? Aragenda mu mwijima, ntabona agaciro k'undi muntu kuko waragenda mu mwijima. Hari ahantu Yesu yigeze kubwira abafarisayo, yahumuye umuntu wari impumyi, aravuga ati nibura iyo muba impumyi nta cyaha cyari kuba kibarirwa. Turashaka kuvuga ko natwe turi impumyi, bazabona ishyano impumyi ziyobora izindi impumyi kuko zizagwa mu mwobo. Kandi koko hari igihe ubyitegereza ukabona ni buriya se mu Rwanda twebwe nta nubwo dukeneye ko tujya gushakira kuri. Hari igihe njya asubiza amaso inyuma nkareba hagati ya 19 na 94 umuntu worganizaga jenoside yakorewe abatutsi yumvaga azakuramo iki? Kwica uruhinja, kwica umukecuru. Umwana w'umuntu ni ufite ikibazo kuruta izindi nyamaswa zose zibaho. Intare yica umuntu ubwo ishaka kumurya cyangwa irimo kwihagararaho, ariko umuntu yica undi ntacyo ari bumukoreshe. Kwese uyu muntu, icya mbere aza agaciro ko uyu muntu yishe, icya kabiri yigeze abara ngo yumve ko ntacyo azakuramo. Ariko igitangaza n'uno munsi abantu baracyahemuka, umuntu agahemukira undi. Kwese ubu se kumpemukiye, nari mfite umwanya urambeshyera baranyirukana, kandi ntibari baguhe kuko ufite uwawe. Wabikoreye iki? Impumyi gusa zitaza agaciro kabakikije. Nababwira ibindi byinshi bibereka yuko burya abantu tubaho muri iyi context, muri iyi mibereho. Batubwira hano ngo abantu bagenderaga mu mwijima babonye umucyo mwinshi, abari batuye mu gihugu cy'igicucu cy'urupfu baviriwe n'umucyo. Iki nicyo Yesu yaje gukora, yaje kudushaka mu mwijima. Kera muzajya mwumva nkunda gukora reference ku bintu byo kuragira inka kuko nibwo buzima twagamo. Waragiraga inka, wacyura inka, wagera mu rugo ukabona burya abashumba bagira ukuntu yumva ko inka idahari, ukabyumva ko hari inka ibuzemo, kandi koko wagenzura ugasanga yabuze, ugasubira muri wa mwijima kuyishaka. Nicyo Yesu yaje gukora, yaje gushaka abari bazimiye. Ukagenda ugashaka, waza kugira Imana ukayibona, ukayizana. Icyo nicyo cyazanye Yesu, icyo nicyo cyatumye avuka. Bibiliya ikatubwira ngo byari byaravuzwe mbere yuko navuka hari icyo azadukorera. Hari amasezerano. Umurongo wa 5 muri icyo gice cya Yesaya baratubwira ngo bimeze bityo turi mu mwijima, ariko bakavuga ngo nuko umwana yatuvukiwe, duhaye umwana w'umuhungu, icya mbere ubutware buzaba ku bitugu bye. Haleluya. Buriya nta kintu cyiza nko gukorera Yesu, ntabwo ari ukubabeshya. Yewe nakoze ahantu henshi, nabaye umwarimu mu mashuri atandukanye, nabaye umupastori muri paruwase zitandukanye, nakoze mu muryango nkorana n'abantu benshi,
hari ikintu kimwe nabonye, iri jambo rirampumuriza cyane iyo bavuze ngo Yesu ubutware buzaba ku bitugu bye. Ushobora gukorana n'umuntu ari bosi wawe ukabona nta nakwitayeho, ibibazo byawe ukabona si n'ibye rwose, wanabimubwira akakubwira ati ibyo ni ibyawe, genda wigerageza. Ariko icyo nkundira Yesu, yaje kugira ngo ubutware bube ku bitugu bye, ajya dutwara neza. Haleluya. Ni umwami w'amahoro, ni umwami w'ibyishimo, turaza kubibona. Noneho bakatubwira ngo ubwo butware dore icyo azabukoresha. Icya mbere ngo azitwa igitangaza, umujyanama. Ubundi igitangaza n'umujyanama birafatanye. Umujyanama w'igitangaza, mu zindi ndimi uko byanditse, azitwa umujyanama w'igitangaza. Kuki Imana yahisemo kutwoherereza umujyanama w'igitangaza? Nuko kenshi tuba tubuze inama. Impamvu abantu benshi bakora amakosa mu buzima, ntibagisha inama. Ntibagisha inama abantu, nubwo yigisha n'Imana. Imana bayibaza iyo byamaze gupfa. Ariko Mana ko ibi bintu byanze. Kera Abanyarwanda iyo umuntu yarwaraga cyangwa akagira ikindi kibazo, baragendaga bakaraguza, bikanga, bagaterekera, bikanga, bakabandwa, bikanga, barangiza ngo hasigaye naho Imana y'u Rwanda. Urumva Imana bayishyize nyuma, ubundi bagombaga kuba ariyo baheraho. Kandi ikigutangaza n'uno munsi no mu bakristo niko bimeze. Umukristo arabanza kwirwariza, arabanza kwishugurikira, arabanza kwigerageza, byamara gupfa ngo ariko kuki Imana ngo itantunganirije iki kibazo. Haraho nkunda kubaza nkabone se ubundi cyane cyane abafite ingo zigenda nabi, muravuga ati pastor kuki Imana yemeye ko urugo rwanjye rusenyuka? Ntabwo se ubundi ujya kurwubaka wigeze uyibaza, wigeze uyigisha inama? Kuko buriya hari igihe umuntu aza ukamubona agenda areza igituza, cyane cyane abakobwa rwose iryo kosa murarikora, ngo pastor ngo nabonye umuhungu mwiza muremure, mwiza muremure, ngo ufite n'igituza kinini. Sawa, niba ushaka umuntu bodyguard sawa, ushobora kugira igituza kinini kirimo ubusa cyangwa cyuzuye ubugome. Kandi n'abakobwa nabyo nuko umuhungu akabona umukobwa aciyeho, bagiye mu bukwe, bambariye undi muhungu cyangwa undi mukobwa, agahura n'umukobwa, uwo mukobwa wambariye undi mukobwa umuzi, ngo namubonye araseka numva ntwaye umutima, ngo yawushyize mu isakoshi arawujyana. Sawa, yawushyize mu isakoshi arawujyana, ariko hari igihe azakugarurira yawushkotaguye. Ntabwo wabajije Imana. Kandi Yesu yaje ari umujyanama w'igitangaza, kuko we areba umuntu akabwira atari kuritonde, uyu muntu nubwo avuga neza uriya agenda amuzi. Hari witwaga Elvis Presley, yajyaga aririmba indirimbo yavuga ngo you look like an angel, walk like an angel, talk like an angel. Nuko iyo ndirimbo yagendaga izamuka ngo iyo nkureba usa na marayika, ngo iyo ugenda nka marayika, ngo niyo uvuga ngo wagira ngo ni marayika, ngo ariko I've got wise, ngo nungutse ubwenge, you are a devil in disguise, ngo uri umudayimoni wiyoberanije. Imana yishobora kugutandukaniriza marayika n'umudayimoni, ikakubwira uyu nguyu. Bibiliya iratubwira ngo hari igihe Satani aza yigaragaje nka marayika w'umucyo, Imana ikabwira ati uyu mwitondere. Ngo cyana cy'imbeba rimwe cyasohotse mu mwobo, ni Fable de la Fontaine ababyize murayizi iyo ngiye. Cyana cy'imbeba gisohoka mu mwobo kibona igipusi. Muzi rero ipusi yicaye ubona kabisa iri majestic, isa neza w'igipusi. N'ubwoya bwayo ntabwo bujya bukirekangira ngo sinzi kiba cyayibayeho, ariko ubundi ubwoya bw'ipusi usanga buringaniye, kandi ipusi igenda ituje. Kana k'imbeba karasohoka karagenda kagiye kukabona ikigabo cyiza kirimo gutunganya ubwanwa, kagiye kuyegera hasohoka ikintu cy'igikoko cy'igisake cyiza kirukanka gisakuza, kwa kundi bisake bigenza nyine iyo birimo kwirukanka mu rugo. Kana k'imbeba karikanga gasubira mu mwuka, abwira nyina ngo urabizi mama, ngo hari umugabo mwiza, ngo naringiye kumusanga ngo tube dukina, ngo haza urundi rugabo ruza rusakuza nyina yamubwira ngo uwo mugabo mwiza yasagate. Arasobanura, nyina yamubwira tumva uriya mugabo
ujye umwitondera kuko uko asa inyuma niwe mwanzi wacu wa mbere azakurya. Ariko ibyo ngibyo bimenywa n'Imana. Imana irakurebera ikakubwira ngo ya mwana wanjye ntugende hariya hantu, nige mujyanama w'igitangaza wohererejwe. Haleluya. Ariko kubera ko kenshi bene nk'abo baza umukobwa nawe yaramaze kwiheba ashaka umugabo kunga, akavuga ati ntacyo mfumvane wacu ibindi tuzabikemura tugezeyo sawa, amarira uzarira nzagufasha kuyihanagura nta kibazo, uzaze nzagutiza urutugu ririreho, nutabaza Yesu ntibizagutangaze yuko ushobora guhitamo nabi. Yaje ngo atubere wonderful counselor, umujyanama w'igitangaza. Icya kabiri atubura ngo azaba Imana ikomeye. Buriya kubona Yesu avuka Imana ikaba umuntu, hari abantu Paulo yabyanditse baravuga ngo ni ikintu cy'igitangaza kumva Imana iba umuntu ikabonwa n'abafite umubiri igahimbazwa n'abamarayika. Imana ikomeye igenda nk'umuntu. Haleluya. Icya gatatu ndagira ngo nihute tujye, azitwa data wa twese uhoraho. Data wa twese uhoraho yaje kutwereka urukundo rw'Imana data mu buryo bw'umubiri. Burya niyo mpamvu Yesu yaje akunda abantu. Uno munsi niba abantu babyumvaga ngo bamenye ukuntu wakunzwe kugeza aho Imana yohereza umwana wayo. Yewe n'ibyo navuze mbabwira, yewe nakijwe nibera ahantu hiherereye hiryo mu misozi ya Rulindo. Najyaga nicara nkabitekereza, rero ryo nkunda gutekereza cyane. Ariko Mana urifata wohereza umwana wawe, niki cyatumye mfira, niki cyatumye nshaka, niki cyatumye ntoranya mu banyabyaha benshi nagendagamo akampa agakiza. Data wa twese uhoraho. Amen. Ndangirize kuri iri ngiri ngo azitwa umwami w'amahoro. Murabizi iki ni ikintu gikomeye cyane, kuko ikintu cyitwa amahoro ku bantu, buriya abantu benshi n'ibyo bica babyica ngo bashaka amahoro. Twe duhora muri counseling mu bujyanama, umuntu araza akabwira tumva pastor ndakubwira mbwirira uyu mugabo ampa amahoro ibindi abyihorere. Ahubwo ni rero ntushobora kuvuga gutyo ngo uzagira amahoro, kuko cyonyine n'uburyo urimo kubivuga ntibizaguhesha amahoro. Wowe icyo wita kubona amahoro ni ukujya hariya akajya ukwe nawe ukajya ukwawe ukavuga ko wabonye amahoro. Nta mahoro abamo. Bibiri bitwereka neza, hari ibintu bigera kuri bitatu Imana ivuga ku mahoro. Iravuga ngo nta mahoro y'abanyabyaha, niko Imana ivuga. Yesaya 47 umurongo wayo wa nyuma. Yesaya 57 kabisubiramo bwa kabiri ngo nta mahoro y'abanyabyaha, niko umwami wanjye avuga. Noneho Yesaya 59 noneho akabyinjira muzi, akadusobanura akavuga ngo reka ngayo nyasome. Akadusobanura akavuga ngo dore ukuboko k'Uwiteka ntikwaheze ngo ananirwe gukiza. Uwo ni umurongo wa mbere 59. N'ugutwi kwe ntikwapfuye ngo ananirwe kumva ikitubuza amahoro, ahubwo gukiranirwa kwanyu niko kwabatandukanije n'Imana yanyu, n'ibyaha byanyu nibyo bitera kubima amaso ikanga kumva. Erega amaboko yanyu yahindanijwe n'amaraso, intoki zanyu zandujwe no gukiranirwa, akanwa kanyu kavuga ibinyoma, ururimi rwanyu ruvuga ibibi n'ibihwehwe. Halo, murabyumva? Ibi rero nibyo bibujije abantu amahoro. Nta uregera gukiranuka, nta ubura n'iby'ukuri, ahubwo biringira ibitagira umumaro, bakavuga ibinyoma, basama inda zigomwa, bakabyara gukiranirwa, baturaga amagi y'impiri bakaboha urutagangurwa, uriya amagi yabo arapfa, wamena igi hagahuka bamincira. Hari abantu bavuga wafata ijambo ryawe rishyira muri hagahuka mincira. Amagambo yica, amagambo abeshya, amagambo agambana, ngo wamena igi hagahuka mincira. Intagangurwa zabo ntizizaba imyambaro, kandi ntibabasha kwiyorosa imirimo yabo. Ibyo bakora nibyo gukiranirwa, bakoresha intoki zabo imirimo y'urugomo. Ibirenge byabo byirukira gukora ibibi, kandi bihutira kuvusha amaraso yatacumuye. Bibwira ibyo gukiranirwa, aho bajya hose ni ugusenya no kurimbura. Inzira y'amahoro ntibayizi, kandi mu migendere yabo ntibagira imanza zitabera. Biremeye inzira zigoramye, uzigendamo wese ntazamenya amahoro. Abanyarwanda rero twebwe turi ba specialiste b'inzira zigoramye.
habera ngo kanaka buriya rero ngo n'umuntu w'umunyabwenge. Oya, cyo mvuga ngo kanaka kuriya ni indyarya, ntimuzitiranye ibintu. Abanyarwanda ni indyarya, ntabwo ari abanyabwenge. Mose yaravuze bariya iyo babaye abanyabwenge bakwitaye ku iherezo ryabo, ntabwo umuntu yagambanira undi ntacyo ari bukuremo, yakwitaye ku iherezo rye. Ni inyaryenge, ni indyarya, ni abagome. Ntukavuge ngo ni ubwenge. Biriya ntabwo ari ubwenge. Ubwenge busenya, ubwenge bwica, ubwenge bubeshyera abandi. Niyo mpamvu hano baratubwira ngo abagenda muri izo nzira ntibazigera bamenya amahoro. Aha rero niho Yesu yaje kudushaka ngo dukureyo. Imana iravuga ngo aba bantu bagenda barya baboha intagangurwa. Sare y'igitagangurwa kiratega kikatega fire yacyo, isazi kazi kagwamo kikayirya. Hari abantu babaho baryo, bahora batega abandi imitego, bahora bagutegera mu magambo. Imana ikavuga ngo niba ugenda muri bene iyo nzira ntuzamenya amahoro nyamahoro. Kandi nimwitegereze, simara mbabwira hano, jewe nibyo nirirwamo nyuma ya saa sita iteka ryose mba ndi hano kugeza saa 2 y'ijoro. Abantu babatoye umurongo nk'abagiye kwa muganga. Buriya kuba pastori ni ishuri ry'ubuzima. Wumva byinshi, umenya byinshi, kandi byose bikakwereka ko ibyo Bibiliya avuga ari ukuri. Umuntu aragenda, umugore agafata telefone akirirwa mu manyanga acatinga n'abagabo batabuwe, yarangiza agasiba. Wiremeye inzira zigoramye nta mahoro uzamenya. Abagabo nabo nuko, urubyiruko we ntiwavuga. Muri izo nzira zigoramye niho batuye. Icyo Yesu yaje gukora no kutuvana aho ngaho. Haleluya. Reka tujye muri Luka. Kugira ngo wumve neza ubutumwa bwiza bwa Noheli, ugomba kubanza ukumva iyo context, ukumva iyo mibereho iganisha ikuzimu. Ari amahoro. Urashaka amahoro kandi uyabuza abandi, ntayo uzabona. Urashaka amahoro kandi ukora intambara, ntayo uzabona. Abaroma bagiraga umugani, wagira ngo ni wisi genderaho uno munsi, ngo civis pacem parabellum, ngo niba ushaka amahoro utegura intambara. Wese uzicara utegura intambara ubona amahoro, kuko icyo biba nicyo usarura. Ndakubwira mwene data, mu rugo rwawe niba ubiba intambara nizo uzasarura. Niba ubiba amahane uzasarura urugomo. Niba ubiba uburyarya uzasarura urwango bazakwanga. Habera ko baranyanga, babuzwa n'iki kukwanga kandi ubabeshyera. Hari abantu batungwa no kubeshyera abandi. No mu kazi biraho, bagatungwa no kubeshyera abandi, abantu bazi kugemura. Bene uwo ngo Imana ikabwira mumva, niba ubaho gutyo nta mahoro uzamenya, nta mahoro uzabona. Ngo abagenda muri izo nzira nta mahoro azabona. Noneho Yesu yaje kutwereka ngo naje kugira ngo abo bagenda mu mwijima babone umucyo. Muri Luka ibice 2 twihuse. Luka ubutumwa bwiza bwa Noheli, ubutumwa bwiza bwo kuvuka kwa Yesu. Umurongo w'10 batubwira ababungeri ngo marayika arababwira ati mwitinya. Nkunda ibintu by'Imana, iteka ryose banziriza kuduhumuriza. Birabanze kaduhumuriza katubwira ngo mwigire ubwoba, mwitinya. Kuko ubuzima bwacu bwuzuye ibiteye ubwoba byinshi. Ubuzima bwacu bwuzuye ibitugora byinshi. Ubuzima bwacu bwuzuye ibiduhinyuza byinshi. Ariko Imana ikaza, muzarebe iteka ryose Yesu iyo yinjiraga mu cyumba bigishwa be bahari, yarabanzaga akababwira ngo amahoro abe muri mwe. Hano marayika yarabanje abwira abashumba aravuga ati mwitinya, nje kubabwira ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose. Ntabwo ari kuri bariya bashumba gusa, ni ubutumwa bwiza, ni inkuru nziza. Ubundi ni naryo jambo rikwiriye, ni inkuru nziza y'umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose. Kuko uyu munsi umukiza wavukiye mu murwa wa Dawidi uzaba Kristo umwami. Ugomba kuducungura ibyaha byacu yavutse. Ikintu giye kimbabaza nuko Noheli abantu bahinduye umunsi wo kurya, bahindura umunsi wo kunywa no kubyina. Uretse ko corona ubu ngubu harabo yiciye ikirori. Akaba buriya nimuza kureba kuri televiziyo mushobora gusanga harabo police yafashe bagikoze. Barahari. Abantu barananiranye niko babaye. Arakubwira ati sinshobora kubaho
ntabyinnye kuri Noheli. Noheli wabaye umunsi wo kubyina. Abenshi kibababaje muri iyi minsi si uko corona yatubujije kujya hanze gukora, nuko yatubujije kubyina no kujya kunywa inzoga hirya ya saa yine. Ubundi abantu bajya bicara bagategereza saa sita bakagezayo basinze, umujyi wose urimo kuyogayoga. Ntabwo nishimiye ibyabaye, ariko nta nubwo ariko byagombye kuba. Ntabwo Noheli ari umunsi wo kunywa, ntabwo Noheli ari umunsi wo kurya, ntabwo Noheli ari umunsi wo kubyina, ntabwo Noheli ari umunsi wo gusambana. Noheli ni umunsi twizihiza yuko umucunguzi wacu yatuvukiye ngo tuve mu byaha. Mwambwiye ngo amen. Ariko umucunguzi, dore ndababwira ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi uzaba ku bantu, kuko uyu munsi umukiza bavukiye mu rwa Dawidi. Cya kabiri ngo azaba Kristo uwasizwe, kandi azaba umwami w'amahoro, nkuko twabibonye. Haleluya. Noneho baratubwira ngo iki nicyo kiri bubabera ikimenyetso, nuko muri busange umwana w'uruhinja yoroshywe imyenda y'impinja aryamishwe mu muvure w'inka. Ibintu bisanzwe, mu mwana wavutse nk'umukene bamuryamisha mu muvure w'inka. Uwo ni we Yesu umucunguzi wacu. Aba twateranye ejo nimugoroba narabibabwiye, buriya nkunda aho Yesu yavukiye. Kimwe cyo kubera ko nanjye nabaye umushumba, ubwo nyine mwibonamo. Ujya mwumva abantu mu misango babandi bavuga amazina y'inka, ati buriya Yesu ni inshuti yacu kubera ko twebwe turagira inka tukagira ibiraro by'inyana, yavukiye iruhande rwacu. Ariko Yesu ntabwo ari cyo nshaka kuvuga. Yesu yicishije bugufi kugira ngo yegere buri muntu wese wicaye hano. Buri iyo Yesu avukira mu gipangu gifite gate, gifite urugi runini rw'icyuma, iyo avukira kwa Herode aho bafite abazamu bamurinze, ntabwo abakene bari kumwegera. Ariko hano yavukiye mu kiraro cy'inka, abambere bamuramije n'abashumba. Kubera iki? Yaje ngo kugira ngo buri muntu wese amwisangeho ashobore kumucungura. Haleluya. Hanyuma barakomeza bakatubwira ngo muri ako kanya haboneka ingabo zo mu ijuru nyinshi ziri kumwe na marayika zisingiza Imana ziti, mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana, no mu isi amahoro abe mu yo yishimira. Ubu ni bwo butumwa bwa Noheli. Mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana, ko buri ikintu gikomeye mu buzima bw'abantu, uha Imana icyubahiro. Haleluya. Yewe nshimira Imana nkimara gukizwa nasobanukiwe aya magambo, ubutumwa bw'ubwami bw'Imana. Buri iyi mpamvu abakristo benshi bagira ikibazo cyo kumvira, ntabwo barasobanukirwa aya magambo bagiye bakoresha ngo azitwa umwami, kuko ntabwo Yesu ari umuyobozi, ntabwo ari umuperezida, ntabwo ari umupremier ministre, ni umwami. Burya umwami atandukanye n'umuperezida. Umwami arategeka igihugu cyose kiba ari cye n'abaturage baba arabe. Yesu ni umwami. Rero iyo umaze gusobanukirwa ibyo ngibyo, umenya ngo ibyo uyu mwami avuze ntavuguruzwa. Cyane numva abantu benshi bavuga ariko ngo Yesu uko mbyumva, nkavuga ntabwo urumva iby'ubwami. Icyubahiro kibi cy'Imana. Haleluya. Kandi ni ikintu gikomeye cyane, kuko buriya iyo bavuze ngo icyubahiro kibi cy'Imana, hari ikintu bidusaba. Uko Yesu yicishije bugufi akavukira mu kiraro cy'inka, yaje kutwereka uko baha Imana icyubahiro, kuko yarumviye. Niko Paulo abitubwira mu Bafilipi, aravuga ngo mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu, ngo nubwo yari Imana ntiyarebye ko kureshya n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa, ngo ahubwo yisiga ubusa. Bivuga ngo yiyambuye ibyubahiro byose, yisiga ubusa, ngo afata akamero k'umuntu, ndetse k'umuntu woroheje, ngo ntiyanga gupfa ndetse urupfu rwo ku musaraba. Ngo nicyo gituma yahawe izina risumba amazina yose, ngo amavi yose azamupfukamira n'indimi zose zature ko ari umwami. Haleluya. Urabona, iyo niyo nzira Yesu yatweretse yo kuzamuka. Abantu benshi bazi ko kuzamuka ari ugukandagira abandi, ukabahwata ukabagira urwego wuriraho. Yesu akavuga ngo si uko bigenda, ahubwo jya ubazamura, ubakorere neza, ubagirire neza. Uko bazamuka nawe uzazamuka. Kandi muzitegereze niko bigenda. Aho abisi yita intwari ni abantu bitangiye abandi. Ntabwo ari abakire bafite amafaranga menshi,
ntabwo ari abanyabwenge bafite amadiploma aruta ayandi, nabitangiye abandi. Ariko ikintu Yesu yaje kutwigisha no guha Imana icyubahiro, kuko muribuka agiye no kujya ku musaraba yaravuze ati data niba bishoboka iki gikombe kince kurata, ariko icyubahiro kibi cyawe, ntibi ubushake bwanjye ahubwo ubushake bwawe buri bwo bukorwa. Haleluya. Aza kutwigisha guha Imana icyubahiro muri byose. Nibyo nababwiraga nkikizwa, nanditse muri Bibiliya yanjye iyo nari mfite mbere, iyi ni ya kabiri, ariko nizo nahawe cyangwa naguze nyuma yaho zose aya magambo uzayasangamo. Bibiliya yanjye ku ipaje ya mbere handitsemo intego y'ubuzima bwanjye no guhesha Imana icyubahiro no kubera abandi umugisha. Guhesha Imana icyubahiro no kubera abandi umugisha uko bishoboka, kubera ko ubona isi tubamo ahubwo abantu bashaka icyubahiro, Imana ikavuga ati icyubahiro cyanjye mu kindekere. Abantu bakavuga ngo ya natwe turagishaka. Niba hari ikintu abantu bakunda ni icyubahiro. Umwana w'akadubi aragenda agaca umusitari mu mucanga, aturenga handamumena umutwe, erega imitwe ikameneka, kazuka babaza se mwapfuye iki? Ngo yandengeye umusitari. Icyo nicyo mwapfuye, yarenze umusitari umumena umutwe nawe kumena undi. Mu rugo mu byo murambibwira abagabo n'abagore, umugabo akakubwira ati giye nanga gasusuguro mu rugo rwanjye, uyu mugore sinshobora kumwihanganira, kandi umugore nawe wamuhindukira akamubwira ati oya natwe twahawe ijambo. Ese icyo ushaka ni uguhabwa ijambo cyangwa icyo ushaka ni ukugira amahoro n'urugo rwiza? Erega mushatse mwajya mwisuzuma uko tugenda tuganira gutya, kuko abantu benshi gukunda icyubahiro umuntu aragenda bakamugira ministre, bakamuzamura, bakamugira umuyobozi, akavuga ati ariko ziko niriya ntebe yo hejuru uriya nshobora kuyicaraho, kumva yageze ibunaka arimo arakora ibintu by'amafuti kuko akunda icyubahiro. Erega n'abapastori natwe ntiturishyashya. Nshobora kwambara akagakanzu narenzaho ino ruje nkavuga ariko iyi ni ntoya, buriya mbaye bishop yakwagwe kagera hirya asanga naremye intambara, nakoze ishyamba nk'uko abajene basigaye bavuga muri no minsi ngo ndashaka kuba bishop. Icyubahiro. Ariko marayika yararimbye aravuga ngo mureke icyubahiro kibi cy'Imana, amahoro abe mu bantu kwisi. Icyubahiro kibi cy'umwami Imana, kuko buriya nicyo kintu tugomba kwiga mu bwami bw'Imana. Ikintu cya mbere tugomba gukora no gukora kire guha Imana icyubahiro, worship, kuramya Imana. Icyo Yesu yaje kutwigisha, nubwo yari umwana w'Imana, ngo ntiyarebye ko kureshya n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa, ahubwo arabirekura yisiga ubusa kugira ngo azashyirwe hejuru n'Imana, atari we wishyize hejuru. Twebwe dukunda kwishyira hejuru. Imana ikavuga rwose wowe jya wicisha bugufi igihe nzagushyira hejuru. Amen. Jya wicisha bugufi, niko muri Petero handitse aravuga ngo mwicishe bugufi munsi y'ukuboko gukomeye kw'Imana nayo izabashyira hejuru. Haleluya. Hanyuma tugere kuri uyu murongo rero, no mwisi amahoro abe mu bo yishimira. Murambibwira abantu ngabo ariko ntabwo Imana yavuze ngo mwisi amahoro abe ku bantu. Ni ku bantu Imana yishimira. Abantu Imana yishimira ni abantu bameze bate? Yesu yabivuze neza, abwira abantu arabwira ngo umva, niba ushaka ko nkwishimira. Muri Yohana ibice 14 yaravuze ngo umuntu nkunda, umurongo wa 20 ngo unkunda azitondera amategeko yanjye. Ngo umuntu nitondera amategeko yanjye, ngo data azamukunda nanjye nzamukunda, tuzaza aho ari tubane nawe. Ko niko tugira igikundiro cy'Imana cyangwa igikundiro ku Mana, favor. Kandi igihe murambibwira abantu mwabwira ni buriya ushaka kujya wisakuriza nkanjye, giye mvuga cyane, ndasakuza cyane, ariko hari ikintu kimwe nzi gukora, nzi gushaka favor y'Imana. Niyo nasakuza gatanu ntabwo uzanyumva ndimo gukwirakwiza impuha, niyo nasakuza gatanu ntabwo uzanyumva ndimo kubeshyera umuntu, sinjya ntoragura amasashi. Niyo yazanye ndakubwira nari kumbabarira amasashi, giye sinjya nyatoragura izo nkuru zihore, ntacyo nenda kuyakoresha. Kubera iki? Kubera yuko niba ushaka amahoro, niba ushaka favor y'Imana, jya wumvira amategeko yayo, kuko
kuko Imana Zaburi ya mbere iravuga ngo hahirwa umuntu utajya mu nama y'ababi, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi, ngo amategeko y'Uwiteka niyo yibwira ku manywa na nijoro, ngo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, ngo ngo azagira igikundiro ku Uwiteka, ngo azamera nk'igiti cyatewe ku mugezi, ngo ibibabi byacyo ntibyuma, ngo cyera imbuto zacyo mu gihe cyacyo, kandi ibyo azakora byose bizamubera byiza. Favor, igikundiro cy'Imana. Icyo rero nicyo bamarayika bavuze bati umva, mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana no mu isi mushake favor, mushake igikundiro cy'Imana, mukora ibyishima. Ibyo nibyo Yesu yaje kutubwira, ibyo yaje kutwigisha. Hanyuma birangiye ngo aba bashumba dore uko batubwira, ngo abashumba bamaze kumva abamarayika baririmba, bakoze ibintu bitatu nshaka gusorezaho kugira ngo dusenge. Ibintu bitatu. Icya mbere, umurongo wa 15 baravuga ngo abamarayika bamaze gusubira mu ijuru, abungeri baravugana bati nimuze tujye i Betelehemu turebe ibyabayeyo, ibyo Umwami Imana itumenyesheje, muze tujye kureba, muze tujye kubigerageza. Ikibazo tujya tugira nk'abakristo, mwumva ibintu byinshi hano mu rusengero, mwanditse inyigisho twazisubiyemo, ariko ntabwo mujya mukora nk'aba bungeri ngo mvuge ko nimuze tujye kureba, nimuze tujye kubishyira mu bikorwa, nimuze tujye kubigerageza. Bo barabyumvise bagira icyo babikoraho. Ikibazo nuko abantu benshi barabyumva ntibagira icyo babikoraho, bakumva ubutumwa bwiza ukamubwira tugomba kwakira Yesu kugira ngo ugire amahoro, ntagire icyo abikoraho. Ukabwira tugomba kuva mu byaha byawe ugashaka Yesu akaba umucunguzi n'umwami w'ubuzima bwawe, ntagire icyo abikoraho. Arabizi ariko ntacyo yabikozeho. Kuba ubizi ntacyo bizakumarira. Abantu benshi bibeshyaho yuko kumenya byinshi kuri Bibiliya ari byo bizabahesha agakiza. N'abafarisayo barabikoraga. Yesu akababwira ati ariko mwirirwa mushakisha mu byanditswe, kandi nibyo bimpamya. Yo mubishaka by'ukuri muba mwaranyizeye. Nuno munsi niyo ndwara turwaye. Burya kwiga teoloji bigira umumaro, kuko bikwereka yuko ntabwo bihagije kugira doktora. Hari abantu benshi bafite amadoktora badafite Yesu. Hari abantu benshi bafite amadoktora muri teoloji ariko bamuvuga nabi. Ngo Yesu ngo na Muhammad na Buddha ngo bose ngo ni intumwa z'Imana, ngo amadini yose ageza mu ijuru. Nkabona uzi umuntu, iyi teoloji ni ya Gikristo, iyi teoloji ni yande, azi ko Yesu ari umwami atavuguruzwa. Kuba ufite ubwenge niyo wagira bwinshi nk'ubwa Salomo, ntabwo biguhindura muri umuna w'Imana. Iby'Imana yavuze nibyo bigumaho. Abungeri bo barabyumvise bagira icyo babikoraho. Ngo baragenda bakora iki? Menya ikibazo kiri ahandi. Ngo baragenda abanyamadayimoni yose yaririmukiye muri electronique. Hari igihe wicara ukabaza iyi mikrofoni wayige ko yakoraga neza, amadayimoni aba yafashe ikirere hamwe kugira ngo ko n'ibyuma birapfa. Nuko ngo bagenda bihuta basanga Mariya na Yosefu n'umwana w'uruhinja aryamishwe mu muvure w'inka. Babibonye nkuko babibwiwe. Kirero ni ikintu gikomeye cyane. Tujye i Betelehemu turebe iby'Imana itumenyesheje. Bagenda bihuta basanga Mariya na Yosefu n'umwana w'uruhinja aryamishwe mu muvure w'inka. Babibonye babatekereza iby'uwo mwana nkuko babibwiwe. Urabona, bagezeyo bajya kuramya uyu mwana, bagira icyo babikoraho, babibwira n'abandi. Amen. Kuko ni iyo wamenye Yesu ntabwo bihagije kumutunga wowe ubwawe, n'abandi bagomba kubimenya. Aba bashumba batubera icyitegererezo. Cya mbere bagiye kureba Yesu baramuramya, barangije babibwira abandi. Icya gatatu, umurongo wa 20 ngo maze abungeri basubirayo bahimbaza bashima Imana ku byo bumvise byose no ku byo babonye nkuko babibwiwe. Bagenda baramya Imana. Icyarangije byose binjiye muri worship, baravuga tumva ibyo twumvise n'ibyo twabonye
turagenda turamya Imana, turagenda duhimbaza Imana. Nakwifuza yuko niba byashobokaga uko duteranye nk'uku abantu bajya babona Yesu, basohoka bakaguma muri uwo mwuka wo guhimbaza Imana. Yansaba bariya baririmbyi natwe twese tubwiriza ngo mureke tugerageze, kandi uyu mwaka uje tuzawushyiramo imbaraga, tugerageze abantu babone Yesu, tugerageze abantu bagira icyo bakora ku bumenyi babonye kuri Yesu, tugerageze uwicaye gutya asohoka agenda aramya Imana kandi agume muri uwo mwuka, kuko iyo niyo revival, ubwo nibwo bubyutse. Kuza mu rusengero wasohoka ugasohokana ibyo wumvise ugakomeza ukabigenderaho, ugasohokana ibyo wumvise ukabibwira abandi, ugasohokana ibyo wumvise ugakomeza ukabinezererwa. Naho abantu bicara hano bakaryoherwa n'inkuru imwe, ibizindi bakaba bicaye bamwe batetse bari mu rugo, abandi basubiye ku kazi, hanyuma bataha batangira kuganira n'abandi, ukabana umaze atari ko mwiziki ati harya ninde wigishije uyu munsi, kandi wari uhari. Uzi ko hari n'igihe umuntu yibagirwa akibagirwa n'umupastori wigishije, ntimurabibona? Reka rero nsoze, niba wicayemo no uyu munsi utari wakira Yesu nk'umucunguzi n'umwami wawe, umva icyazanye Yesu ku isi. Icya mbere, yaje kugira ngo atubere umujyanama. Ntuzongere kwishakashakira, ntuzongere kwiheba, ntuzongere kubura ibyiringiro, kandi dufite umwami ukomeye, data wa twese, udukunda kandi waje kubana nawe. Haleluya. Ikindi, yaje kugira ngo tumubone, tumubwire abandi nabo bave mu byaha. Uzi ko hari igihe umuntu abana n'umuntu ntajya nigora ngo mubwire atari ko wari ukwiye kwakira Yesu nk'umucunguzi n'umwami. Ushobora kuba ufite umukozi mu rugo, ushobora kuba ufite umuvandimwe, ushobora kuba ufite umuntu mukorana ku kazi udafite Yesu. Abungeri bavuyeyo bamaze kumva ibyo abamarayika bababwiye bagenda babibwira abandi. Reka natwe tugende tubibwira abandi, tubibwira abandi. Icya gatatu, tubeho ubuzima buramya Imana, mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana, no ku isi amahoro abe mu bantu yishimira. Amen. Niba wicayemo hano ukaba wumva umwuka w'Imana hari icyo yakubwiye ko ugomba guhindura uyu munsi mu buzima bwawe, ngirira neza uzamura ikiganza dusenge. Ntabwo turi butinde kuko dufite n'igaburo ryera. Ubwira Imana ngo Mana, kuri uyu munsi wa Noheli uze winjire mu mutima wanjye. Wasize ubwiza wari ufite mu ijuru, ubwo wazaga mu isi Yesu, no mu ivuka ryawe nta hantu hariho hagutunganye. Ngwinuze mu mutima wanjye, umbemo ndabikwemereye. Ngwinuta mu mutima wanjye, isengesho ryacu. Uyu mwami waje kudushaka, uyu munsi yifuza gutura muri twe, agakurira muri twe, natwe tugakurira muri we, kandi buri munsi akagenda aduha umugisha n'icyerekezo. Zamura ikiganza aho uri, niba wumvise umwuka w'Imana avugana nawe, ubwira Imana ngo Mana, uyu munsi ndaje. Turagushimye mwami Mana yacu, urebe iri teraniro ryose riri aha ngaha, buri muntu uramuzi. Ijambo ryawe ryatubwiye ngo icyatumye Yesu aza mu isi ngo ni ukugira ngo mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana, ariko ni ukuva ku isi kugera mu ijuru, ngo ariko no mu isi amahoro abe mu bo yishimira. Reka abantu bari hano bose Mana ubatere mu mutima mushya wo kugenda ku buryo wishimira,
ubateremo umutima wo kukumvira no kukubaha, ubateremo umutima wo kugendera mu nzira zawe, kandi nurangiza ubanezeze. Reka imbaraga z'umwuka wawe wera zigende hagati muri twebwe, abazamuye ibiganza bose ubafate ubakomeze, ubeze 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 ubatunganye, kuko ijambo ryawe riratubwira ngo nta mahoro y'umunyabyaha, niko Imana ivuga. Ahandi ijambo ryawe rikatubwira ngo abiremeye inzira zigoramye ngo amahoro ntibazayamenya. Ufashe buri muntu wese uri hano, umweze umutunganye, nurangiza umuha amahoro. Reka imbaraga zawe zikorere muri twe, reka imbaraga za Noheli, reka imbaraga zo kuvuka kwa Kristo zikorere mu mitima yacu. Natwe twakumenye Mwami Yesu, wigeze gusanga Yohana ku kirwa cya Patimo, umwihishuriye abona utandukanye nuko yari akuze. Uze utwiyereke mu cyubahiro cyawe, utwiyereke mu butware bwawe, utwiyereke mu mbaraga zawe, kugira ngo dushyire ku kindi kigero cyo kukumenya no kugukorera no gukorana nawe. Uhabwe icyubahiro, ubwoko bwawe buhabwe amahoro, mu izina rya Mwami wacu Yesu Kristo, amen. Imana